ndagira ngo mbashimira ko mwaje yego ndashiko mwaje gusura ikigo cyacu and kandi mba you know mbabwire ko hano ibyo dukora imirimo dukora igendanye no n'umuco mu biduterama inkunga turi abantu mbega tubona ho nk'igitekerezo so taya tubashimira ko mwaje hano gusura kino kigo cyacu cya Peace Center tunabifurize ikaze kandi tubishimiye ko mu gitaramo tuzaba turi kumwe mbabaza no ku rugendo rwanyu rwagenze urugendo rwawe gusa nicyo nzi ni kure ariko rwagenze neza ko nageze n'amahoro ntacyo nabaye ariko ni rurebere kuko byari ngombwa kugira ngo nze gufatanya namwe mu bikorwa mukora nanjye nibyo nkora bifite ahantu bigenda bihurira harebe ibikomere byo ku mubiri hari n'ibikomere byo ku mutima ibyo byose rero ni ngombwa ko abantu bajya bafatanya kubitabarana ukabimeze turabashimiye rwose kandi turajya ngo tubereke na hano itwereke ibyo dukora hano muri kano kamini none mize yacu na centre aba yari heza wagize ngo ni mahanga hatwaye ngo kintu aba yari mu Rwanda turagerageza dushaka gukomeza umuco wacu twagenda hano tukagenda tukareba hose areba rwose kuko ndabona mu bungabunga harimo n'inka harimo n'ibisabo hano rero ni histoire y'igihugu cyacu ni you know ni ibintu byose twanyuzemo ku bwa Musinga ku bwa Mutara ku bwa Repubulika ya mbere ku bwa Repubulika ya kabiri ibintu byose mbere kuko histoire yagenze igihe intambara yateye 1990 igihe inkotanyi zateraga aya mashusho yose mwagiye muyabona muri yakurikiranya turagira ngo twigishe histoire y'igihugu cyacu cya gihe indege yagwaga Habyarimana intambara igahita itangira aho ni Kanombe ndakeka ni Kanombe aho ngaho so noneho rero bikakomeza tugakomeza hano ni mu gihe cy'intambara cy'intambara ni uguhera mu kwa kane kugeza mu kwa karindwi 1994 abenshi mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi mu gihe cya jenoside ariko icyiza nanone icyo dushimira kandi twigisha abanyamahanga cyangwa se abazungu hano muri amerika ni uko tubabwira ko n'ibyo twanyuzemo byose twamenye ko ari twebwe twihemukira no twunga ubumwe twunga ubumwe nacyo santere yacu yigisha no kuvuga ngo abantu ibyabaye byarabaye abenshi muri twese nta wabigizemo uruhare nta n'ubasha twari dufite twari abana ariko noneho igihugu kigeze tugomba kucyubaka buri wese agashyiraho ingufu ze aho ari hose si ngombwa ngo uri mu Rwanda aho uri hose uri umunyarwanda kuko ni Rwanda rushya noneho urabona ko ari u Rwanda rufite rusa neza rushya rwa mirwungu noneho nkatwe rero byabayeho ni ukuvuga ngo akazi kacu cyangwa akazi ka buri wese ni ukuba yayirwanya yose kuko urupfu ni urupfu upfuye bose abantu twese dupfa iyo umuntu apfuye mbega buri twese tugira agahinda kimwe turi abantu tukaba tubwira abantu rero ngo hari jenoside muri zabaye ku isi yose kandi zigikomeza hano muzo muri ntuzi ngeyi muri za Armenia zarabaye muri za Cambodia cyangwa za Cambodia muri Yugoslavia kera no mu Rwanda rwose no muri za Darfur zarabaye ariko twe tukavuga tuti ni iki abarokotse cyangwa se umunyarwanda ko tuzi ibi byatubayeho ni iki twakora kugira ngo duhagarike amahano aba ku isi yose ariko twese twasanze cyateye Holocaust cyangwa se ntuza yicwa ry'abanyesiraheli cyangwa abajuwifu n'icwa na jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda nino jambo mu cyongereza ati racial purity ni ukuvuga ngo mbega ni ukuvuga ngo ni ubwoko bushaka kuba pire gusumba ubundi tukaba rero tuvuga tuti muri ino santere y'akazi kacu ni ukuzajya twigisha abantu ariko tukabigisha ariko tukajyana n'ibikorwa ibikorwa byo kuvuga ngo ni ugufasha
abarokotse urubyiruko cyane cyane kuko nirwo Rwanda rweje nkuko bayavuga nirwo nibwo kuva no kuvuga ngo twebwe ababibonye ko kuzasiga tuzo kuzabasiga mu mutima mubi ko tuzabasigira ugahinda hano muri no centre yacu cyo dukora cyane twigisha dukoresheje impano inkariya toro ryacu hoza ni torero rishinzwe ku muco w'abanyarwanda rishingiye ku muco w'abanyarwanda niyo mpamvu twabatumiye ngo muze abana bizabashimisha kumva ko umuntu nkawe legend cyangwa icon umuntu mbega twavuga ngo uri umuco nyawanyarwanda ushingiyeho ni byiza kuko bizasigira abana umutima mwiza wo kuvuga kandi babone ko babone icyo cyo mwakoreye igihugu n'icyo mwakoreye isi yose cyane cyane umuco wacu w'abanyarwanda niyo mpamvu twabatumiye hano murakaza neza murakoze kumpumira.